Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Zaburi ya 90 umurongo wa 14 haravuga ngo mu gitondo uzaduhaze imbabazi zawe kugira ngo tuzajye twishima tunezerwe iminsi yacu yose. Amen. Mu gitondo uzaduhaza imbabazi zawe kugira ngo tuzajye twishima tunezerwe iminsi yacu yose. Reka dushimire Imana itubyukije kubw'imbabazi zayo. Dushimire Imana imbabazi tugirira. Dushimire Imana ko imbabazi zayo zitugose, ko zituriho, kitugiriye imbabazi tukabaho, kugira ngo tuzajye twishima tunezererwe iminsi yacu yose. Uyu munsi Imana iduhaye tunezerwe iminsi yacu yose yo kubaho, tunezerwe kandi twishime, ndetse dushimiremo n'Imana muri icyo gihe iduhaye cyo kubaho, muri iyo minsi dutije hano kuri iyi si, ko hano ku isi si iwacu tuzahasiga. Reka dusenge Imana. Mu gitondo uzaduhaza imbabazi zawe kugira ngo tuzajye twishima tunezerwe iminsi yacu yose. Haleluya. Mana turagushimiye, Mana uri mwiza, Mana urakomeye, Mana urashoboye, uri igitare cy'amahanga, uri igitare cyacu. Haleluya. Uri ubuhungiro bwacu, uri neza yawe, uri imbabazi Yesu. Ndagushimiye, uri mwiza, urakiranuka, ni wowe Kristo, niwe munyembabazi. Haleluya. Urakwiriye Mwana, urakwiriye Yesu, urakwiriye Papa, urakwiriye, tugusize hejuru. Ushimwe kuri umunyembabazi mwiza. Ushimwe ko imbabazi zawe ziduhaye kubaho, ziduhaye kurama. Imbabazi zawe ziratubundikiye. Urakoze Mwami. Uyu munsi turasenze, yo Papa, kubw'imbabazi zawe udusukire amahoro, wongere usuke kwihana. Jambo ryaravuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha, kandi imbabazi zawe ziriho. Usuke kwihana, usuke kujijuka, usuke kumenya Imana, usuke ubuntu. Kubw'imbabazi zawe tugendane nawe, kubw'imbabazi zawe uha umugisha imirimo y'amaboko yacu, kubw'imbabazi zawe tugubwe neza, kubw'imbabazi zawe Mwami utugiriye tukabaho uyu munsi twemerwe, kubw'imbabazi zawe Mwami uduha umugisha, kubw'imbabazi zawe uduha ibyasezeranijwe, kubw'imbabazi zawe dushobozwe gukiranuka, kubw'imbabazi zawe duhagarare tudatsinzwe, kubw'imbabazi zawe tujijuke, kubw'imbabazi zawe turushaho kumenya, kubw'imbabazi zawe Mwami, kugira ngo tuzajye twishima tunezerwe, twatuye ibyishimo, kandi ibyishimo byuzuye, ibyishimo Mwami, ibyishimo. Haleluya. Twatuye ibyishimo. Haleluya. Urushaho Mwami kutunezeza, tunezerwe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Haleluya. Icyubahiro kibi cyawe, izina ryawe rihimbazwe. Urakoze Kristo Yesu, urakoze Mwana w'Intama w'Imana. Ndagushimiye, umubane na buri wese Mwami. Haleluya. Niki cyatuza kugushima Mana, wowe duhaye iminsi yo kubaho. Niki cyatuza kugushima, wowe twongereye kubaho iminsi yacu 7. Dusengeye iminsi yacu watugeneye 7, amazina yacu 7. Ubuntu bwo kubaho ugumye butugote, kandi tubeho tunezerewe, dushima tunezerewe mu iminsi yacu yose nta n'umwe uvuyemo. Ibi byishimo bitwuzure, ibi byishimo bihure na buri munsi wacu. Izina ryawe ryamamare, uhabwe icyubahiro Mwami. Haleluya. Urakoze Yesu. Amen. Umwami ashimwe, umwami ahabwe icyubahiro. Umunsi mwiza. Wibuke gukora subscribe niba uri mushyashya kuri iyi channel, urabufashije ivugabutumwa, kandi n'abandi bakoreshe. Gira abantu byukije, gira abantu bwiye, bisengere. Sinduka usenge, byuka usenge, fungura umunwa usenge. Haleluya. Nitwe bigirira inyungu, nitwe bigirira umumaro mwinshi. Shalom.